Ariko mukobwa utaramumenya, mu izina rya Yesu mumenye. Pastor, hari umukobwa yigeze gukizwa kubera iyi verse. Aravuga: "Kuva uyu munsi mpagaritse twa boyfriend," ngo kuko ngo mbonye umugabo w'umustyliste ntaramenya. Yakunda abagabo ngo bambara neza. Aravuga ngo: "Ninde mugabo ngo kuva nagenda ngo sindabona umugabo ukenyeze ceinture ya or, nguyu nguyo." Pastor. Ah, unaanza sasa. Pastor, reka tubivuge, reka twinjire hano. Si wabizanye? Umve sasa, ngo nuko Ugeze kuri kangahe? Si Bibiliya? Umve, tugere kuri kane. Ngo ariko ngo ngaho tugere, ngo nuko nereye amaso mbona umugabo, gatanu, wambaye wambaye urwenda umwenda mwenda w'igitare w'igitare umweru, ngo yarakenyeye izahabu izahabu nziza nziza yacukuwe Ufazi. Yacukuwe. Pastor yambaye white. Pastor yambaye white. Pastor yambaye white. White. Pastor akunda umweru. Pastor akunda Pastor, hari igihe rero uravuga, umweru. Pastor. Pastor White. akunda umweru. Yesu. Gasubiremo. White. Ariko mwavuye ngo White. amina. Koko garde-robe yanjye yose isigaye yuzuye white. Turi muri saison, Pastor. Pastor, dore Yesu nguyu yambaye iki? White. Umwenda w'umukara. Pastor, ahubwo ngiye kurongera Malipa ngiye kurongera ledo ceinture ya mezolo. or, Pastor. Ala paigota. Pastor, ibyo umve ngo tujye gukura ibyanditswe tubibemo, tubirye, tubibemo. My Pastor, God. umunsi uzambara Pastor, uzifotora. Abantu bose bazabimenya. Abazagwisha n'ibyo nambaye, nzabarungika muri icyo cyanditswe. Pastor, ndi muri Pastor, saison. mbabarira. Nibandeke. Pastor, uretse Uwo umuntu azanyikundira. yambaye umwenda wa gute? Ngaho wera, inzahabu, Pastor. Yari yambaye umwenda w'igitare. Pastor, ntituraheza. Pastor arambaye Bagiye kumva white. boga. Pastor, niko wumve kwanza. Soma. Akenyeje izahabu nziza. Umva rero aho twemo turajya. Kandi umubiri we Oh, kandi umubiri we wasaga na yasipi. Na yasipi. Pastor, yasipi murayizi? Tuzayimenya ejo. Mu maso he Soma mu Cyongereza, babwire yasipi babyumve. La bayika. Umva ngo mu maso naho hasaga n'umurabyo mu Ko maso. murumva abantu bisiga poudre kugira base gutyo. Pastor, we ni original. Basa n'umurabyo, nibyo, urasa n'umurabyo, ariko pastor Ninde? wagereka gushinyagura. The boga. Pastor, umurabyo Pastor, ni shaka kubwira umuntu atazi Kristo. Pastor, umurabyo sindawubona. Utarabona vision, utarabona burya hari igihe abantu bavuga ngo nabonye umuntu, bakwibaza ngo barimo arigisha. Nguko uko Bibiri muvuga sasa. Yasaga n'umurabyo. Nakugendera uzabimenya. Uyu ni Yaje. Daniyeli ibice 10, tugeze ku murongo wa 5. Na Yohana yarabibonye mu kiziba Patimo, na umve avuga uko nyene. Ngo mu maso hasaga n'umurabyo. Ha. Bandanya, Pastor. Amaso ye Amaso ye, aho niho nanishaka. yasaga n'amatabaza yaka. Wabyumvise? Yasaga n'amatabaza yaka umuriro. Pastor. Amaso. Wabyumvise, amaso? Pastor, turimo turagenda gahoro. Yambaye white. Amaso ye. Mu maso ni umurabyo. Shere mo Ni umurabyo, Pastor. Umurabyo. Uva ku bantu bamaze kwitwa n'izuba, cellules zo mu maso zose Ariko zarashize. Mana, uyu munsi uramubona, vuga ngo uyu munsi kubera kutanywa ndamubona. igikoma. Vuga ngo uyu munsi ndamubona nanje akugenderere. Hasaga n'umurabyo. Amaso ye, Mana Yareba. yanjye, harya Yasaga umuntu amureba ate? Ngo yasaga n'amatabaza yaka umuriro. Ndashaka kureba itabaza ririmo riraka umuriro. Ngo niko amaso ye yabonaga ameze. Yabonaga umuriro mu maso ye, mu maso. Twika. Ijisho rye yari umuriro. Twagiye. Amaboko ye n'ibirenge bye byasaga n'imiringa isenwe. Amaboko n'ibirenge bye, Pastor, uri kurumva? Ni umuringa. Aracambaye or ya ceinture. Ibirenge bye n'imiringa, Pastor. Yego. Uri Amaso ye kurumva? Amaso ye ni umuriro. N'umuriro. Ijwi ryiwe naryo Ry'amagambo ye ryari rimeze nk'iry'abantu benshi. Daniyeli uyu. Abantu benshi. Pastor, iba turivugire rimwe, Pastor. Le papa pashikotola baba. Hatwe umve rero nk'ayo majwi, ndashaka mubikireye. Ngiye ngo nasoma Nibyo, Bibiliya vamo, ndayimira, Pastor. Ntabwo ndi Ndagerageza nkayikina, nkavuga nkikuramo, None nkakuramo urakina abantu amazina, benshi gute? nkishiramwo, nkagira iki, nkavuga burengeye kubyambara nuko, Pastor. Ijwi rye ryari rimeze nk'iry'abantu benshi. 7, mukurikire please. Cyane. Ni jye Daniyeli gusa wabonye ibyo. Nijye Daniyeli gusa wabonye ibyo neretswe ibyo. Pasiteri George ajya kubibona namwe. Ariko abantu Haleluya. Ishireho izina twari ryawe. Abantu twari kumwe ntibabibonye, ntibarakabibona. Ndashaka mwumve ibi bintu mugiye gahoro, ntimurangare, ntimuhuge. Inyanya uzetse ntizishirire, ntabwo uri bushirire kugira ngo wumve iki kintu. Nijye Daniyeli gusa, bivuze ngo ntabwo yari wenyine, bivuze ngo hari ibintu ushobora kubona uri kumwe n'abantu, wowe gusa bo batabibona. Biterwa na realm urimo. Mu yandi magambo, mushobora kuba muri benshi, uri mu kirere cyawe, uyu ari mu kindi kirere. Ukubona nicanye na Pastor George muri studio, nshobora kuba ndi mu kirere cyanjye, yafashe ikindi, n'uriya afite ikindi, n'undi afite ngibi. Daniel arimo arabivuga ngo twari benshi, uwo arimo arabona uw'amaso y'umuriro, mu maso ni umurabyo umweru, yambaye ikanzu ya white, yafunze umukandara. Abandi barimo barabona iki? Amasamaki. Abandi barimo barabona ibindi, abandi bari kuri telefone, abandi bahuze, ariko we arimo arabona ibindi. Mukurikire mwumve. Aha abonye ibyo ngo nijye Daniyeli gusa wabibonye, ariko abantu twari kumwe ntibarakabibona, ahubwo bahinze umushyitsi cyane barahunga. Mva kandi ngo barihisha, bagiye kwihisha, undi arimo arabona Imana. Arimo arenjoyinga presence. Nuko nsigaraho jyenyine, mbona ibyo byerekanywe bikomeye, sinasigarana intege, kuko ubwiza bwanjye bwampindukiyemo ububore.